Ibihe byiza nshuti bakunzi ba Sport Galaxy Rwanda reka nizera ko mumeze neza cyane muri rusange nk'ibisanzwe nta kibazo na kimwe reka rero nongere mbahe ikaze one more time tujye kuganira nk'ibisanzwe makuru y'imikino aba agezweho hano kuri Sport Galaxy Rwanda amakuru y'imikino yo hano kuri Sport Galaxy Rwanda ewana ni ikintu kitabuze kandi acukumbuye meza azira ibihuha make meza kugira ngo namwe mujye muba abasirimo kandi musirimukane n'amakuru y'imikino asirimutse ayo nahandi muzajya muyasanga hatari kuri Sport Galaxy Rwanda kabisa icyo twirinze kuzabagezeho na makuru y'ibihuha kandi amakuru tuyabahera ku gihe rero nizere ko mumeze neza cyane nawe wamaze gukanda subscribe ndagushimiye nyamurika nawe utarakanda subscribe iki nicyo gihe this is the real time ngo nawe ukande subscribe hanyuma tujyane neza gatanu kuri gatanu nokaje ucikwa ni byiza abamaze gukanda subscribe hano kuri Sport Galaxy Rwanda bagenda bagerwaho kabisa umunsi kuwundi so nagutinda roni zere ko mumeze neza mu mikaze muri comment hanyuma tuze gutangirana neza namakuru ashyushye cyuti bakunzi ba APR Football Club reka mabwire ko ikipe ya APR ariyo tujye kuganaho muri kano kanya mu makuru akomeje kuvugwa hano mu Rwanda reka mabwire ko rero muri ikipe ibintu byatangiye rwose gushuhirana cyane abatoza b'ikipe APR Football Club batangiye kunyuranyura mu bakinnyi basanze iyi kipe ifite batangiye kuvuga mu bamwe mu bakinnyi rwose babona badashoboye rero bahise basaba by'igitaraganya rwose ko ubuyobozi bw'ikipe ya APR bwabafasha bukabirukana bukaba bwabashakira abakinnyi bari kuri standard level bari ku rwego rujyanye nibyo aba batoza bashaka rwose gutoza muri iyi kipe y'ingabo z'igihugu ya APR Football Club so ewa na nagutinda rero niyo ngingo tugiye kuba turambura muri aka kanya rero nongere nkubwire ko rwose tugiye kwirambura mu ikipe APR Football Club umutoza yasizoye bikomeye cyane yitwa Darkonovic umunyaserbia w'imyaka 52 nyuma y'igihe gito amaranye n'ikipe akoresha imyitozo abakinnyi umunsi ku munsi ngo yegereye ubuyobozi bw'ikipe ya APR Football Club ayo na makuru mfite avindani muri APR Football Club ndetse no mu bakunzi bayo ba hafi aganiriza chairman Darkonovic yegera ubuyobozi bw'ikipe ya APR Football Club aganiriza chairman aramubwira ati mfite ikipe nziza ariko n'abakinnyi mbona nazakenera mu mikinire yanjye nkurikije uko mbabona bari mu myitozo hanyuma ariko yabishimangiye neza nyuma yo kubona umukino bakinnye n'ikipe ya Police Football Club ku munsi wo kuwa mbere uyu mutoza Darkonovic ufata imyanzuro byihuse ejo yasabye ko babirukana bakaba babasimbuza abakinnyi beza bari ku rwego ikintu yashingiyeho na iminsi amaze akorana n'aba bakinnyi imyitozo ndetse n'imikino bagiye bakina muri rusange yaba wo kuri Rayon Sports ndetse n'uwo kuri Police kuri Rayon Sports nabwo yari yakaje ari haritse rite imana urumvikana nk'umutoza we wiyungirije baricaye babona hari abakinnyi nyine bagomba kuba batandukana batari ku rwego rwiza ndetse rero n'umutoza Darkonovic abihamirizwa neza n'umukino yabonye bakinye no kuna bakinye n'ikipe ya Police Football Club ngira ngo nimba mwari muri muri stade aba akunzi ba APR bitabiriye uriya mukino babonye cyane aba batoza bombi b'ikipe ya APR bari baticaye hamwe rwose ubona bahora bitotomba babwira abakinnyi ati gutya na gutya gutya na gutya ati byo rero Darkonovic yavuze ko atabyifuza twihuse rero nagutinda reka mbagezeho abakinnyi uyu mutoza yashize mu mazina yashize mu majwi rwose ko bagomba gutandukana n'iyi kipe so nagutinda rero ngiye kukugezaho abo bakinnyi ukari 10 bimfube nkuko rwose nge nahise mbita ubwo kari imfube z'umutoza Darkonovic bagomba kwirukanwa nagihindutse ku busabe bw'umutoza Darkonovic n'abungiriza be haba mu bakinnyi basha ndetse n'abahasanzwe mugiye gutungurwa ku ikubitiro
uwitwa Nzotanga rwose ngo umutoza avuga ko agomba gusohoka, yavuze ko rwose mu myitozo abari hasi cyane adahuza na training style z'uyu mutoza. Ubwo rero ndashimiye Dedoni bakunze kwita Nzotanga, uyu musore ukina kuri kabiri nawe ari mu bakinnyi umutoza abona badahuza n'ibyo yifuza, bitewe rero ngo n'umukino yakinnye na Police Football Club yagaragaje urwego ruri hasi abishingiye ku mipira myinshi yaturukaga ku ruhande rwe. Mwabonye ko yahise aramusimbuza uwitwa Byiringiro Gilbert, rero akaba ari ujya kuhakina. Ubwo rero ndashimiye Dedoni Nzotanga, ashobora rwose kwirukanwa cyane ko atishimiwe n'umutoza. Undi mukinnyi twihuse nagutinda mu mayira ni uwitwa Nshimirimana Ismail Pichu, uyu ni umurundi ukina mu kibuga hagati, nawe ngo umutoza namubonamo umukinnyi ufite byinshi byo gutanga kabisa, ariko navuzwe inshuro nyinshi ko nawe atakiri kuri calibre y'ikipe nka APR Football Club, araza kujyana na Tadeo Ruwanga, nawe rwose ngo nabwo umutoza amwishimiye ngagomba gusimbuzwa umukinnyi ukomeye cyane. So bakunzi ba APR Football Club mukurikiye Sport Galaxy Rwanda muri aka kanya, namwe muragenda muduha ibitekerezo byanyu muri comment, abakiri ndababwira namwe mujye mumbwira nimba koko bakwiye gutandukana n'ikipe ya APR cyangwa se bakwiye kuhaguma. So yitwa Mugiraneza Aforo Duwari ndetse na Tuyisenge Arsene Tuguma, nabo ngo umutoza yamaze kubacishamo ijisho, ni nayo mpamvu mwabonye APR Football Club ikina na Polisi Football Club barya agatebe. Icyakoze uwitwa Tuyisenga Risene yinjiyemo asimbura ariko Mugiraneza Froduari we niyigize anakina, ngo buriye mikinire ye rwose nihuza n'ibyo umutoza ashaka. Darkonovic ravuze ati wowe rwose mikinire yawe irangisha, ariko mwabonye ko na Tuyisenga Risene rwose Rayon Sports yapfunyikiye ikipe ya APR. Ibintu rero birakaze cyane, sinzi namwe mwemeranya n'umutoza ko aba bakinnyi bagomba gutandukana na APR Football Club. Irindi zina muratungurwa cyane yitwa Kwitonda Arebaka, umutoza ngo yapinze imikinire ye ngo nubwo bitari cyane ariko ngo nawe revoye iri hasi. Nyamara kubyumva njyewe natinyemo ngi nagize akoba kabisa, naize mvugana uyu mutoza nakansa mutwe ewana ndabarahiye kabisa, ibintu biraza guhinduka cyane muri APR Football Club. Nyuma ya Baka kandi undi mukinnyi nuwitwa Victor Mbaoma, we noneho ngo ari hasi cyane, baramubwiye ngo uyu niwe watsinze ibitego byinshi kurusha abandi bataka muri sezo uyu mwaka ushize, ariko aratangara cyane Darkonovic avuga ati rutahizamutazi guhagarara nk'abataka, ati rutahizamu utazi gushaka umupira, utazi no kwiruka, atubu yamfasha iki mwabantu mwe? Uwo ni Victor Mbaoma, rero ashobora kubona dushobora kubona rwose atandukanye na APR Football Club, nk'uko bivugwa ko umutoza atishimiye imikorere ye muri rusange. Hakaza kandi uwitwa Joseph Apambemor Asongwe, noneho wengo abungiriza ba Darkonovic nibo bamubwiye ko rwose Apam na musosi ukimurimo cyane cyane umutoza ushinzwe fitness, ngirango marano kuno Apam ari amaze gusa nkaho yabyibushye cyane. Urumva rero ubwo mutoza ushinzwe fitness yabwiye Darkonovic ko Apam we bigoye cyane gusubira kuri taye. Ndetse uwitwa Kategaya Eri we ngo umutoza yabonye akiri muto ngo ku buryo uburemere bw'izina APR Football Club butamwemerera cyangwa se butamworoheye, gusa ngo nta kibazo cyari ko si uwo gutwara muri competition mpuzamahanga cyangwa se mu marushanwa mpuzamahanga. Ubwo ni nako kandi Stray Sanda uyu munyakameruni nawe ari muri ako gatebo k'abagomba gutandukana n'ikipe ya APR Football Club ku busabe bw'umutoza Darkonovic, ngirango mwamaze kubona kwitwa Ndikumana Daniwe yamaze kuba yoherezwa mu ikipe ya Gasogi United. Ubwo rero n'abandi
baraza kumukurikira porampora gake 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 kuko Darikonovic mwabantu mwe nabonye ejo ndi ku mukino bakina na polisi nabonye ari abatoza bombi nabungiriza we yewe na Tserit imana ye nabwo bari batuje bahoraga bica babwira batonganya abakinnyi ati muri gukina gute ibiki n'ibiki bagashuha bagashwana n'abasifuzi bari abasifuzi bo hanze nyine baba bashinzwe gutuma abasifuzi badata poste zabo ewana ubona ko nyine ari abatoza rwose bazashira iyi kipe ya APR Football Club ku murongo so abo bose rero tubabwiye ngo nabwo bibeshweho ngo kubera ko abatoza bafashe igihe cyo kubigaho mu gihe gito bamaranye ndetse hakurikijwe na raporo yakozwe nyuma y'umukino APR Football Club yakinyemo na Police Football Club umutoza ushinzwe video analysis yaricaye baranaliza video umukinnyi w'umukundi basanga abakinnyi aba bakinnyi ari bo rwose batari ku rwego rwiza APR Football Club yifuza aba batoza nimba APR yarabasabye insinzi yarabasabye byishimo atari aba bakinnyi turi kumwe nabo nabwo baduha iyo nsinzi mwadusabye so ibintu birakaze rero ibintu birakaze cyane muri APR Football Club uwo n'umunyaserbia Darikonovic nabungiriza be wana batangiye gucishamo umweyo mu ikipe yabo ibi bivuze iki rero bivuze ko ikipe ya APR Football Club ikiri ku isoko irambagiza by'igihe kirekire kugira ngo ibone abasimbura babo baba bakinnyi mu gihe baramuka basezerewe urumva nimba ari abakinnyi bagera hafi ku 10 nabwo ambwira ngo isoko rya APR rirarangiye igomba ubwo gusinyisha rwose vuba na vuba cyane urumva mutoza niba atatangiye kwishimira bamwe mu bakinnyi yagusanganye kandi nawe hari byinshi uri kumusaba ko yazakugezaho nawe yaro bisaba ko umuhe ibyo yifuza ubwo rero abo bakinnyi inshuti bakunzi ba Sport Galaxy Rwanda inshuti bakunzi ba APR Football Club mudukurikiye muri kano kanya mwumve ko bashobora gutandukana nubwo bashobora kutaba bose ariko abenshi muri bo bamwe muri bo bashobora gutandukana n'ikipe ya APR Football Club so yatandukana nabo bamaze kuva muri Sekafa Kagame Cup cyane ko yo yegereje rabarako rwose nabwo bashobora bahita batandukana nabo Sekafa yegereje ahubwo ngira ngo mwanabonye na ikipe ikipe APR izabiri kumwe nabo muri Sekafa nabwo ari ama ikipe aremereye ku buryo iyi squad ifite itakora ariko nyuma yaho aba bakinnyi ntabwo aribo tuzabona ikipe iserukana muri CAF Champions League so reka rero mubwire nongere mbasubiremo abakiza nonaha mbasubiremo abo bakinnyi nyine umutoza Darikonovic nabungiriza be bifuza gutandukana nabo bamaze kora ko batakiri ku rwego nyine batari ku rwego badahuza cyane n'ibyo umutoza bashaka ko bakina haba mu myitozo ndetse no mu mukino yababonye cyane ku mukino wakenya n'ikipe ya polisi yitwa Nzotanga cyangwa se Ndayishimiye Dieudonné hakaza uwitwa Joseph Apam Bemora Songwe hakaza uwitwa Srey Sanda hakaza Mugiraneza Froduwari umusore winjiye muri APR abantu benshi bamushima ariko nyine umutoza Darikonovic ngo niwe mukinnyi noneho yabonye ko rwose urwego rwo ruri hasi imikinire ye atayiyumvamo ariko sinzi ko APR yamurekura kuko bamuzanye bamushaka cyane yitwa Tuyisenga Arsène n'abakunzi ba APR bavuga ati Reyo yaradupfunyikiye uyu we rwose ashaka yatizwa hanyuma hakaza uwitwa Kategaya Eli hakaza Tadeo Ruwanga Nshimirimana Ismail Pichu hakaza kwitonda Arebaka ndetse kandi na Rutahizamu Victor Mbaoma Chukwemeka all the way from Nigeria abo rero nibo bakinnyi umutoza Darikonovic yifuza ko yatandukana nabo hanyuma ibintu bikagenda neza bakamubazanira bakamuzanira abandi bakinnyi bari kuri Kariba bajyana nawe kuri ritime mu myitozo icyabahaye gukora akagikora neza sans faute nta kintu bahungabanyije hanyuma bagira no mu kibuga ibyo yaberetse yabatoje bakabyaplika bakabishyira mu bikorwa
bityo intsinzi ikaboneka. So nshuti rero bakunzi ba Apple Football Club, mwarimo uri kumwe natwe muri aka kanya, nshuti bakunzi ba Sport Galaxy Rwanda ndetse n'abandi bose bagiye batarukanye bakuna ibiganiro tugenda tubagezaho munsi kundi hano kuri Sport Galaxy Rwanda. Reka mbabwire ko ikipe ya Apple itegereje umunyamari ukina mu kibuga hagati ndetse no mu Zambia ukina mu busatirizi ndetse n'umudefenseri ukina kuri kabiri w'umunya Nigeria. Uyu munsi ngo barara abagomba kurara nabo bageze ikigari, ubwo rero turabategereje ngo tuze kureba ibyari byo muri rusange. Mukomeze gukanda subscribe turakunda, twizere ko mwaryohewe hano kuri Sport Galaxy Rwanda. Nabwo tuzabicisha irungu rwose amakuru y'imikino yo abahari kandi make meza asirimutse, kuko tuba twiteguye kubagezaho kuyagezaho cyangwa se kuyahereza abantu b'abasirimu ngamwe. So turakunda, mukomeze gukanda subscribe. May God bless you all. Ibihe byiza. Ciao ciao, hasta la vista.